Amakuru ni meza. Sha, ndabona biragenda. Byagenda. Sha, wabaye mwiza. Niko bimeze ko si n'utuntu ibisanzwe. Washyizeho. Ni fresh. Turankurura. Ubwo raje ibaze ko nta n'10 washize, ariko uri kuvuga ngo turabikora. Ubu kunyibutsa ko nta n'10 nashyizeho, ubu byari ngombwa? Byari ngombwa cyane. Nawe niyo basi ubicisha ku ruhande bikaza kurangira wenda Ku ruhande? ukavuze. Urabizi, njyewe ntabwo njya ncisha ibintu ku ruhande. Nta n'10 nashyizeho. Niko biba bimeze ariko. Biba bimbabaje. Mabuje bamuzaniye inkoko, bakamuzanira ibiki byose, ndakubikira bari abagabo bamuzanira kubizwo njya ngira kwaje nkabikaho, nkavuga ati: "Chéri wanjye uno munsi araza ndamuha." Nyine urumva aho birumvikana, ariko kurya biba bikenewe nanone, gusa neza bikaba bikenewe. He, ndetse sinkurutira bariya abandi bashyireho ibiceri, bashyireho ibiceri. Okay, nareba. Ni njye mugabo ukumenyera igifu. Ngaho tuganire ibindi nyine. Ibindi se biragenda ariko. Byatari so bibona se. Ndabibona none agakanzu wambaye k'umutuku kaba kankurura kakanjyana muri mood. Ntabwo uratangiye bya bindi byawe. Tuvuye ku bisuko tugiye ku ikanzu. Hey! Sha, nawe mba mbona ariko nazi. Oya. Ubona iki se? Buriya nuko utarabona Nawe byinshi. nawe ikoti uba wambaye se, uba uryambaye tugiye gusohoka, wambaye mu rugo. Iri ntwana iri ngimba ryambaye nyine nk'icyangwe. Tugiye guhura Nyine ariko. tugiye guhura nyine nk'aba chéri, nkuko nkawe uzambaye agakanzu agaki twose ugiye guhura na chéri. Ubwo uratangiye bya bindi byawe nese ubundi ko wamamagaye hano ngo bimeze gute? Nyine twaje, ndapfuye n'izina. Urapfuye kandi mbona turi kumwe. Nsigaranye iminota. Iminota? Iminota se y'iki kandi? Twaje mu cyumba. Mana yanjye, Mana. Ubwo uratangiye izina ry'Imana, uratangiye. Ndatangiye iki? Oya, ndatangiye iki? Oya, ntabwo bishoboka mu cyumba. Ntabwo bibaho. Nakubwiye ngo ndapfuye, ndapfuye. Noneho tutagiye mu cyumba wapfa. Ubu ntabwo ubizi. Nsigaranye izuba rimwe. Rimwe? Rirase gusa. Ibyo se ninde wabikubwiye noneho? Ntabwo ubizi, agapfusha rukara do, ndahiye kuri mama nako ndagapfubye. Ubwo nawe uraje. Ko nyine nuko ndi nagapfubye ndaga. Nisi byagapfubye bijemo gute? Ntabwo ubizi wowe. Yewe, ndapfuye. Naribi basi nkoraho gusa, ariko ibya gahunda wa pepe. Ewe. Ibya gahunda wapi, urabizi kandi nako nabikunda, si ubizi? Izina do. Nyine nkoraho gusa, ariko ibya gahunda ngo kujya mu cyumba biki wapi. Ndagukoraho bigenda, nimugoroba noneho ndahita nshira zuba None rimwe. urajya bigende gute? Mpite nguruka. Sha, ndumva Oya, nari muri mode. Wari wabona umuntu uyenga ajyanwe n'umuyaga, agashira akayonga, ubu niko meze. Ahubwo si wakureka ukabanza ukayonga niba utankora ibyo mu cyumba mba ndumva nta mood. Uzi ko aribwo mbimenye ko utankunda? Oya. Ubu urashaka ko nyenga nkaguruka nkagenda nkapfa? Oya. Nese ubu ziriya nkoko uzongera Nyine kuzirya? we reka nkutabare. Mbwira Reka nkutabare nyine. Ziriya nkoko uzongera kuzirya ute? Wambabara Kariya ukareka gafiriti kuvuga ngo kaza mu mashashi mba mbona ayaga y'umweru, uzongera kukarya hose? Reka mpfe. Oya, we. Reka. Umva se nkubwire nyine. Wowe ndumva nta mood mfite yo kujya mu cyumba pe. Nkoraho gusa. Sha. Si ubu ni nkukora ubwo birunguka iki? Ndahita Ubwo mpfa nyine nyine. Biragabanya ubukana, ntabwo mbizi ukuntu biri bugende. Yewe, ndapfuye. Nkoraho usirebe ko byagabanyuka. Ubu bukana ntabwo bwashira. Nimba uzi nk'umuntu wariye insenda za piripiri piripiri, uburyo aba yokera, nikomeze. Sha, ndumva to nta kintu nagufasha pe. Umva, ndumva njye ikintu nagufasha ni icyo nimba nafite gahunda, nimba numva mood nyine yo kujya mu cyumba ntayo mfite pe. Urankoraho turebe ko byagabanya ubukana. Ahubwo se ntabwo nari nakubwiye, uzi ikindi? Naraye ndose mu nzozi. Oya. Pasiteri, uri kumva, yansengeye. Pasiteri? Eh. Mu nzozi cyangwa mwahuye? Twebwe tugira iyerekwa, tugira iyerekwa. Ubu ngubu ari ntara hepfo uwo na rose wowe undi wo kuri rwa rusengero rwari hepfo yaje aransura mu nzozi. Nyine urabizi, abantu benshi nyine turasurwa n'abapasiteri. Aba baragusura mu nzozi? Eh, Ibyo tukaganira. bibaho. Nta n'umwe uragusura. Aba arambwiye ngo ninakora urukundo nawe Njyewe? Ngiye guhita mbona umusheri w'umudiaspora ahita njyana muri Amerika. Uhita unsiga? Ariko ngewe ndi kumva ndatagusiga. Erega narakubwiye ngo nzaguha Convention, nzaguha Amahoro. Stade Amahoro nzayiguha ibi yawe. Uzi Niyo mpamvu ibyo bintu ndatagusiga. Uzabima byose kandi ubwo wemereye pasiteri ko uwo diaspora naza muzajyana? Ntabwo twajyana nkusize, niwe byose byanjye. Yego nyine, ariko Ahubwo nyine dukire vuba nyine, mama mabuja ataraza. Nese ubundi ubwo ngubwo ngenda umva nta mood mfite. Oya, ariko uri kuvuga. Nitugereyo urayigira. Ngewe hari ahantu nkora mood ikayitiza. Umva, ikibazo cyawe reka nkubwire: ukora amasaha menshi kandi urabona nkeneye kugenda. Noneho ayo masaha nta nayo mfite. Nakubwiye ngo ndi gushira. Dukora hano wumve, dukora wumve. Umva umuriro mfite byonyine. Imana. Ndi gushira, nsigaranye iminota 5. 5 yonyine? 5. Okay, tugende. Ahubwo tugere vuba mabuja atara ngiye no gutekerega, ngiye no gutekera mabuja. Ka tugire vuba, ngiye gutekera mabuja. Nk'uyu muvunamaye tukomanga aya masaha, niko nkawe iyo umvangira nanjye nigera ahantu haryoshye. Urinde, urinde ukomanga aya masaha? Kuko mpanga iki gipangu ni icyasu cyane icyanyu, igipangu cya mabuja ubwo ukimenye wavuga ngo iki? Muvunamaye tukomanga aya masaha, umuntu yaragenda utivuga. Urinde? Nutivuga ntabwo nkukingurira. Toto. Inde? Toto. Karame mabuja. Nkawe ubona wuzuye kweli? Eh? Injira. Umuntu arakomanga ukagira ngo ari gukomanga ahataba abantu. Eh, He. ni wowe? Uri kubona ari nde? Eh, Kanyine. Ariko to Karame. Iyo nkumanze rimwe, kabiri, gatatu, waje ukarogotwa n'ubwambo nka buriya. Ntabwo nanamenya abayo. Ubundi ni we bose hano. Ya mabuja. Karabaye none. Wajya rutwewe. Iyo mvuye hano uhita uzana abakobwa mu nzu yawe. Ayo bakobwa. Mabuja, uri kurota. Kanguka. Do. Eh, Ungizeho umuntu usinziriye ubu. ntabwo uri kureba. Indezi. Eh, hano hari umuntu. Ubu uransinzije msendota. Ese umuntu uri kureba ari? Uyu ni iki? Uyu ni iki? Reba hano, ibyo ureba hano, uyu ni iki? Mukobwa.